Guys, reka twongere tubasuhuze aho muherereye hirya no hino mu mpande enye z'isi mukurikirana uburyo YouTube channel. Reka twongere nanone dushimire cyane cyane wowe wamaze gukora subscribe ku buryo TV waradushyigikiye cyane. Ndetse nawe utarakora subscribe nyamuneka wibuke gukanda subscribe ndetse wemeze no kuri ako kazogera kugira ngo ikiganiro cyose cyaprodinzwe ku buryo TV nawe ujye ukibona mu bambere. Guys, nk'uko mwabibonye uyu munsi twavuze kuri mining ya Temzu. Iyi ni mining isa n'iri kurangira aho presale yayo yamaze kuba open, ndetse ahanga ushobora kugura coin za Temzu aho coin bari kuzigurisha kimwe cya kabiri cy'amadolari ijana. Ni ukuvuga ngo niba ushaka Temzu ubusanzwe bayihaye kuristingwa ifite agaciro k'amadolari ijana, uyu munsi niba ushaka Temzu urayigura kuri kimwe cya kabiri kubera bikiri muri pre-sale. Mining yayo rero nta kundi ukora mining, urabona hano bampaye code RBF. Hanyuma icyo ndi bukore ndaza ahandika no muri intercode nshyiremo LBV mpite nkora kuri start mine Temzu. Izi code baba guhaye nizo uburi bwandika hariya kuri intercode, hanyuma ugakora start mining. Guys, ntabwo ari cyo twari tugambiriye cyane kubereka, ahubwo twababwiye ko turi bugaruke tubereka uko ukora withdraw muri Temzu uzohereza muri Metamask wallet. Ariko ntabwo wakora withdraw utarahuza Temzu coin cyangwa Temzu token kuri Metamask wallet address yawe. Guys, numara gukora mining uscrolling uzamure tableau ya telefone yawe urebe ahanditse smart contract address. Urabona amagambo y'umuhondo ni inyuguti n'imibare, hanyuma urabona ni byinshi aha twashyize ikimenyetso abariho ukora. Ahangaha kuri smart contract address niho uri buze gukora, hanyuma ni hamara gufunguka biraza gufunguka bigaragara kuri itabro ya kabiri. Wewe numara gukora hariya kuri smart contract address urahitugira kuri page imeze itya uscrolling, nanone ugere hano handitse profile summary. Uragira hano handitse profile summary, kimara gusclorringa urahabona contract iri mu ibara ry'ubururu. Iyi contract niyo ugiye gukorera copy, urazana imbere yayo ukore copy y'iyi contract ya Temzu, hanyuma abariyo uri buze kujyana muri Metamask wallet address yawe. Guys, murabona ko Temzu decimal yayo ni 9. Hano icyo uri bukore wowe urakora copy ya contract y'iyi Temzu, hanyuma numara kuyikopia uri buhite ujya muri Metamask wallet address yawe kugira ngo ujye kuyipestingamo. Ahangaha nta kindi uri bukore gusa urakopia iyi contract ya Temzu. Ukimara kuyikopia urahita usa n'usubiye inyuma muri telefone yawe ho gato ugaruke muri application ya telefone yawe. Guys, uko tugiye kugenda tubikora nawe nizere ko ariko uri bubikore kugira ngo ubanze ufate Metamask wallet address yawe uyihuze na Temzu token. Guys, niba nawe utaraclaiminga izi token za Temzu utarakora iyi mining, muri video description urahasanga link igufasha gukora mining ya Temzu, aho Temzu imwe izaba ingana n'amadolari ijana. Ahangaha kubamaze gukura amakuru nizere ko mwabibonye, abakoze ubushakashatsi nizere ko mwabibonye muri pre-sale Temzu imwe iri kugura amadolari 50, ariko open mainnet cyangwa se izaronshingirwa ku madolari ijana. Hano uraza ukore kuri Metamask app yawe utegereze ifunguke, urashyiramo password zawe utegereze ifunguke. Guys, ikimara gufunguka uraza kuri guhitira kuri itabro. Wowe birashoboka ko hariya hejuru kuri network urasanga Ethereum chain cyangwa se Core chain, ku benshi niyo ikunze kubirimo, hanyuma urahakora uze gushyiramo BNB smart chain. Urakora hariya hejuru wemezemo BNB smart chain. Ukimara kwemezamo BNB smart chain igezemo nta kindi uri bukore, uraza hano hasanditse import token abariho ukora kugira ngo uze gushyiramo ya Temzu token. Urakora hano handitse import
token, hanyuma harafungukira muri search wowe, biraza gufunguka biri muri search. Ikiri bukora urahita ukora hano handitse custom token kugira ngo hazemo iyi tableau, uze kubona aho uri bupestinge ya contract ya Temzu ukuye muri Temzu app. Guys, nizere ko uko turi kugenda tubikora now ariko uri buze kugenda ubikora kugira ngo ubanze ukonegite Temzu kuri Metamask wallet mbere yo gukora withdraw. Guys, ukimara kugira hariya kuri custom token, uraza no muri kano kazu ka mbere ahangaha uhakandi, hanyuma uhita ukora paste. Urakora paste, wibuke ko wakoze copy ya contract no ukora paste. Harahita hazamo ya contract ya Temzu, hanyuma hano kuri token simbole nubona bisa n'ibitinzeho gato wandikemo tis cyangwa tanaza ariyo Temzu, birahita byizanamo urekeremo Temzu nyirizina, hanyuma urahita ubona decimal yayo ikendije. Nta kindi uri bukore, urahita uzano hasi ukore import, winjizemo Temzu nyirizina winjize muri BNB smart chain. Urazano handitse import, ukore import winjizemo Temzu muri BNB smart chain. Guys, ahangaha witondere kuri network, ubanze urebe ko harimo BNB smart chain, hanyuma ubone gukora ibi byose. Numara gukora import, tayari Temzu irahita igera kuri dashboard yawe ya smart chain. BNB niyo network dufite, murabona ko Temzu dufiteho 0, uyu mwanya nge mfiteho 0 kuri Temzu, ariko yamaze kugera hano kuri network ya BNB smart chain. Temzu yanjye rero imaze kugera muri MetaMask wallet address yanjye. Guys, murabona ko ibi bintu bimeze neza, ibi bintu ubikoze witonze ukurikije uko natwe tugiye turi kubikora, ukurikije uko turi kubivuga nuko turi kubikwereka. Nawe ahangaha urahagera Temzu uyigejeje muri MetaMask wallet. Murabona ko ari hejuru mfitemo BNB smart chain, ugomba kwitondera network, hanyuma uraza hano hasi kuri Temzu ha click kugira ngo urebe koko Temzu yawe yageze muri MetaMask wallet address yawe. Guys, murabona ko hejuru tuhafite Temzu iri gukoresha network ya BNB smart chain, hanyuma hano kuri Temzu nkaba mfiteho 0 cyangwa se nta nimwe mfiteho. Ahangaha niho tuzanyura tugiye kureba ni gute noneho wabikuza za Temzu coin zawe umaze kumininga, ni gute uzazibikuza. Uzaza ahangaha ubigenze gutya, ukore kuri Temzu hanyuma ukore receive, kuremo address ya chao kurasa.